Gice cya gatandatu, nyuma y'aho Karekezi avuye mu bitaro, yabaye intangarugero mu kurwanya malariya, ndetse arushaho no gukangurira abandi kuyirwanya. Gukumira malariya burya ni uguhozaho. Gukumira malariya. Byanze rero natazirwarira malariya. Baturangije, arabanza kuryama ngo nta nzitiramibu. Ese karibu mu nzu. Sitera, ndakuze, nta cyaba kigendera ubusa. Ubwo hari ikintu ushaka kumbwira? Kigikisi ni ukukwereka ko ngukunda, nta kindi. Ariko chéri we, ntabwo nkunda se? Njyewe rero niyo naje mu mujyi mbura ahantu usohokera. Ahantu hose mbona ari heza. Hase wari uhazi? Njye se uretse kuba mu mujyi, ugira ngo hari ahantu na hamwe nzi? Ese muri weekend ntabwo ujya usohoka? Reka, ikintu nkora urebye samedi, ndabyuka nkajya muri prière y'abajeunes, nyuma ya saa sita nkirirwa mesa imyenda nakoresheje icyumweru cyose, dimanche nkajya gusenga, hanyuma nataha nkaryama, nkitegura kujya ku kazi mfite fraîcheur. None se nta muntu ugira ugufasha gupasa weekend neza? Ubwo se urashaka kuvuga ndi? Ese icyo utumva ni iki? Ndashaka kuvuga umuntu nyine. Tobura uvuga, ariko kuki ushaka kumutsinda? Wamuvuze. Ubwo icyo utumva ni iki? Ndashaka kuvuga uwo mu byumba kimwe nyine. Apu, mbese nibyo wavugaga? Shaka kugeza ubu nawe mbona baza bose bashaka iby'iraha, kandi njye ibyo sinjya mbibamo. None se ubonye uvuga ibisiriye byo wabyemera? Nabyemera. Ubundi se ko nateganya kuba masera, pfa kuba namukunze kandi nanjye bindimo. None se Christine, ko hari umuntu wakuntumyeho ushaka kuvuga ibintu biri sérieux, urumva wamukunda? Gusa umuntu wagutumye wananiwe kuza kubinyibwirira nubahe? Erega umuntu twunze ubumwe kandi amuvugiramo. Ariko ye, ni umwe se baherutse kwaka telefone banyemera ngo barakundana, nk'aho twebwe tubuze abadukunda. Christine, ugize neza gukomeza kuri ibyo bintu. Uriya mukobwa turakorana, yashatse inshuro nyinshi ko dukundana, ariko naramuhakaniye ntiyumva. Ubwiwe n'iki ko ari wowe navugaga? Abwirwa benshi akumva bene yo nyine, ntiyumvise da. Kandi rwose ntabwo nkubeshya. Ubundi se utabiciye ku ruhande unyifuzaho iki? Christine rero, rwose narakwitegereje nsanga ari we mukobwa wamfasha gusezerera bwa bundi. Ubukize? Célibataire nyine, nubyumva se? Ndumva uvuga ibintu biri sérieux koko. Gusa ariko ubu ntacyo nagusubiza, ni ukubisengera Imana akaba ariyo izatwihera igisubizo. Mbega ibintu byoroshye we! Gusenga se ko ari utuntu twanjye? Nzagufasha rwose, amavi nashaka azahinduke nk'ay'ihene, ariko nkubone iruhande rwanjye igihe cyose. Ariko nawe. Njyewe si? Sha, waretse tugataha ko mbona bwije. Nta kibazo, ariko nta kwangira iki se gushyira mu bikorwa ibyo usabye. Tugende, ntacyo. Uhagaze aho ngaho ukaba utagiye kuryama, byagenze bite? Ntabwo wahaza nkongera ibindi biryo? Kutansubiza se ni ikihe kibazo ufite? Sindyama nta nzitiramibu ihari. Kahata ese kandi bije bite? Nasazaga ku rusiha tugenga ati ngo buri joro tuzajye turyama mu nzitiramibu ikoranye umuti, tutazarwara malariya. Nanjye sindyama rero. None se ko papa wanjye atarayibamanikira, nanjye akaba ari nta mbaraga nifitiye, uragira ngo mbigenze nte koko? Mwana wa, wakwihanganye ukagenda ukaryama. Nanjye rero ndabyanze, natazirwarira malariya. Igihe mwahereye muharira n'uyu mukobwa wawe, muri mu biki ko mutaryama? Nakubwira ikibazo afite nanjye byanyobeye. Macibiri, Macibiri, bwira papa wawe impamvu utajya kuryama. Naze ngewe nakajyungura isaha ngo uzatumanikire yacu inzitiramibu maze ntuyimanike, nanjye sindyama rero. Si ngaho ubasi, igenda uryamire ijoro, ejo nzayibamanikira. Mari, byakomeye ubwo abana bamenye ububi bwa malariya. Si ngaho, ejo rero uzajya gushaka umusumari ubamanikira inzitiramibu yabo. Macibi, ngaho rero usanga musaza wawe muryamane ku buriri bwe, kuko wowe hariho inzitiramibu. Ejo papa wawe nawe azarara yikumanikiye. Hano muri aho. Ese ni wowe dafuro? Uraho? Uraho. Yego. Ni njyewe rero nanze guca ku rugo, ndavuga nti reka nze ngusuhuze. Yewe, mugize neza rwose. Murakora kandi. Ese noneho ko Mirambi adakoma yagiye? Mirambi dara yagiye mu mwanya washize, agiye gushaka imisumari yo kumanika inzitiramibu z'urubyaro rwe. Turaje ijoro banze kuryama da. Uzi ko twa twana tumaze guca akenge? Ahora ni natwo tumaze kumenya ububi bwa malariya bwo kutarara mu nzitiramibu ikoranye umuti. Ni karibu mu nzu ariko. Naho ubundi se ukagira imana we. Malariya hanze aha ngaha iravuze ubuhuha da. Yewe, hari haciye iminsi tutabonana da. Nanjye niyo mpamvu naciye ngo musuhuze. Naho rero biriya twavugaga by'inzitiramibu, twari twariraye twaranze kuzimanika da, dore ko bamaze no kuba bakuru basigaye biraza. Buriya rero uransetsa. Ubundi se umukuru ninde umuto ninde ko mbona bose bangana? Ariko nawe ntugakabye, urasoma akanyira amacibiri ko atamaze kuba inkumi. None se ko mbona abana banyu bakurikirana vuba utamenya umukuru n'umuto? Nagira ngo mbabwire ko nta kwirara guhari, kuko igihe cyose mudafashe ingamba zo kwirinda malariya ntiyabura kubafata. Ndumva na Mirambaje. Imisumari urayibonye? Ndayibonye. Turebe. Ndafuro. Muraho. Uraho. Niko. Amakuru ura? Ndaho. Yewe. Ikibazo cy'inzitiramibu rwose cyari cyabaye isobe muri ijoro ryakeye. Wahora n'iki? Abana bari banze kuryama rwose batayiraye. Yewe. Ese ahubwo kanyira amacibiri kari hehe ngo nyimanike kishime? Dore bari baho bakinira aho hanze. Macibi. Karame mama. Endaye. Bitera. Nuko de. Gutikiriza. Gutikiriza umushyitsi. Inzitiramibu rero ngiye kuyimanika. Ubu muzajya muyiraramo rwose. Urakoze papa. Yego sha. Siko kakana kakuze de. Gasigaye kazi no gushimira. Yabaye inkumi pe. Umuntu usigaye uzi ko no kurara mu nzitiramibu ikoranye umuti ari byiza. Maze uzajya ubibwira n'abandi bana muturanye ndetse n'abo mwigana. Nzajya mbikora. Yego mama. Ngaho rero genda ukina n'abandi bana. Hari na gahunda yo gutera umuti wica imibu mu mazu yacu mu mudugudu wose. Umukuru w'umudugudu azabamenyesha iyo gahunda. Nuko uzaza rwose mukabidusobanurira. Numva bamwe bavugaho byinshi, muzatumara impungenge. Muzasobanurirwa nta kibazo, n'ubundi abatajya ibwami babeshwa byinshi. Ngaho rero reka ngende. Yewe, ubwo tuzongera. Niyo misimari yanjye yewe, ngaho mumperekereze nanjye kumanika inzitiramibu. Ngaho rero ubwo tuzongera. Yego ngaho. Urugize neza da. Uretse kandi uje kumbwira iki kandi? Rwose umbabarire, niyo atari ibintu by'akazi ntabwo nkwakira. Ariko shu, ubwo ujya wegera ni ibiki? Nabura nkubwira iki se? Nkuzaniye agasambusa ngo dusangire, ahubwo akira. Ubundi wese usanga usangira nawe. Aha, ubwo urashaka ko ngutamika? Ngakira ngutamika. Aha, ariko gusa nta muntu uzagushobora. Basi reka ndakomeza nihereza. Ubundi se wigiraga make, ahubwo akirana kaje. Aha, Esther, ndakuze, nta cyaba kigendera gusa. Ubwo hari ikintu ushaka kumbwira? Kiyiki se? Ni ukukwereka ko ngukunda gusa, nta kintu. Reka Wese rwose. ntabwo unkunda. Reka rwose iyo sujet tureke kuyiganiraho, twayiganiriyeho bihagije, ntabwo ushaka kwisubiraho. Oh, ariko chéri, ako si umukora sambusa kataryoshye? Simbizi. Ngakirana kaje, ukomeze umanuze. Icyo nzi cyo ni uko ntawe uzambuza kukwikundira. Urashoboye. Nzagukunda mpaka. Reka ngende nisuye mu kazi, rero nkuzane kaje ngo dusange. Sawa, genda nikorere rero. Sawa. Uyu mukobwa nzamukizwa n'ikima nanjye.